Yes, ashimwe pastor. Yes we. Tugiye gutuma bizera bacika mu itorero naso. Kubera iki se? Ubwo rusatsi rwawe. Uzi ko hatuma zatuvumbura bakamenya ko turabeswa. Erega uyu nguyu nawushizeho muri lockdown ahubwo ibyo tubyihorera. Nizere ko utakora kimwe intebe wazisohoye kuko bazica bose batatuye ugasanga ziri kuvunika. Babimbwiye. Narabikubwiye. Nakubwiye ngo nazanye ibintu by'ibyanda ndagenda nshyiramo. Ushyiramo. Intebe ndazisohora. Imana iguhe umugisha. Ugize ngwi. Tugenda ahubwo umwanya. Ubundi urabona ko rwose urakoze cyane nabona ubikoze neza. Ari kire gutya no wabanza mu nzu. Amafaranga cyane. Ikigaragara cyo urabona ko hameze neza kuko ntabwo watobye nzihanganira aya makaro ariko intebe zibe zasoze kare n'amazi kuboneka yo gukoropa aya makaro ugiye yagera gutya intebe nazo ziri muri gumamo wese kazigume kubera ko amafaranga ntabwo twayabona kuzajya tuzikoresha kuko ntabwo nabagitura ibyo byiza ahubwo reka hagarara ku muryango uriya batangiye kuza oh yes. What? What? Huh? Funka. Oh, haleluya shakara baba. Pastor, titi ziriye abantu turicara kuko ni strip za pastor. Ariko ubwo nasa muri iyi minsi twagize ishurirwa. Ugize ngwi. Imana twishurira ko ni gufata intebe tukazirekera mu nzu yayo zizavunika kandi ntabwo mu gitura. Ushaka kwicara nature tumuzanire iyeko rikomeye twarayishuriwe. Haleluya. Umva ijambo ratubwira ngo nimwiyawe mwicaye hasi. Cyane zambuzwa amafaranga zizakoreshwa amafaranga. Yes we. Indaya mbaya. icyo mutabonye yabyikemuriye umuntu udatura ntabwo ari bwicare ku ntebe ahubwo mushatse muramwicara niba nta matura Reka mve gutura kuko nicara. Imana irabikunda. Ibi Imana ishaka. Bagira amafaranga. Ngaho genda umuzanire intebe ikuranye n'ayo mafaranga 500 Imana ntabwo icyubahiro. Haleluya. Nuko Imana irabikunda. ntabwo tujya duteganya n'abana Kibamba sana wapi nuru wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. murabona rero yuko umuntu wicaye ku ntebe bagaragara neza Ugize ngwi. nkaho uri muntu w'umutura ngo yicare ku ntebe Haleluya, haleluya, Imana ihabwa icyubahiro. Genda umuzanire intebe ikwiranye n'amafaranga 100. Haleluya, haleluya. Haleluya. Imana ikunda abantu biyanga. amazi arimo hano ni mabi ariko bamucaho Haleluya, haleluya. noneho kuticara se Ariko pastor, Abo bose ni abapagani n'intani. agari sirifu Je bananje n'ibyo bintu ya roho. nasubira kubibwira madamu se kwicara hasi
intebe ni amafaranga. What? Ababwiye ko twagize ishuri barakomeye. Urakoze cyane. Haleluya. Mana irakunda cyane. Hano hari ijambo rimaze iminsi. Njyama Imana ikawe ijambo nahishurwa. Ni ijambo riri muri Matayo ry'umusore w'umutunzi. Bene data uri kwitwaza ibintu ukavuga ngo muri guma ngo ubona amafaranga mufite. Ariko Imana yabwiye umusore Yesu aramubwira ngo ushaka ubwami bwawe. Ijambo muri njye yimbwira ngo birashoboka ko mwebwe ko muje mwambaye mufite amafaranga. Nimukorera umusore amafaranga dukora inzu y'Imana. Salomo yubakiye inzu yayubakira Imana yahabwa icyubahiro. Nawe ndashaka akakanya. Haleluya. Muze amafaranga. Haleluya. Haleluya. Nimukorere mu mifuka yanyu Imana yahabwa icyubahiro. Nimukorere mu mifuka yanyu Imana yahabwa icyubahiro. Muzana amafaranga. Ariko mwe nimugirira impuhwe pasiteri mwumva amagambo yose amaze kuvuga. murareba ukuntu nari mbyibushye. Ariko murebe yaba kandi atuyisigera. Wagira ngo ni Miss Pasiteri. Mbese murumva n'iki? Muri iyi minsi ntabwo muri gutura twabahaye mu kutamwacisha amafaranga igihe uhabwa icyubahiro. Ibyo bintu nibyo bintera agahinda kumva. Ariko hari ikintu bari. Haleluya. Wii papa. Amen. Umusore ndarangije amubwira ati mwigisha mwiza. Haleluya. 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 Mwigisha mwiza. Yesu aramusubiza ngo hepfo ku murongo aramusubiza ngo niba ushaka kumurikira genda ugurisha ubitunze ubigabane abakene. Ntabwo ukene uturuka mwadufasha. Urakoze cyane. Urakoze cyane mwene data. Haleluya. Haleluya. Ndi kuvuga ku kintu kijyanye no gukora umurimo w'Imana. Biciye mu murimo w'Imana ntabwo ari kuza ngo gukora abantu gusa byonyine. Tuba mu rusengero dufite ibibazo muri iki gihe cya guma mu rugo ntabwo turi gukura, ntabwo turi kurya nk'abantu b'abashumba. Nimurebe ntaharutse nashizemo agira ngo bigirwaho pastor. ubwoko bwawe Mana y'isi ijuru shekala baba we papa ndakumva ndumva ihumura amazi amazi kugira utabazi mwene ndakuvuga ngo amazi kugira utabazi ayo mazi ndi kubabwira ayo mazi ndi kubabwira ayo mazi ndi kubabwira ayo mazi ngo Yesu amanuke ndagenda kubitana n'umusamariya. Haleluya. Amen. Abandi ndamubwira ati mugore wambaye ku mazi wambaye ariko kubera kutibaza impamvu Yesu atasanze y'umugabo cyangwa agasanga n'umusore agasanga y'umugore akamubwira ngo nawe ku mazi ati nawe kuri ayo mazi. Pastor ko numva ari bigishebu. Ngo nabona kumuha kuri ayo mazi ngo nawe ngatanga ndamuhe ku yandi mazi azaba n'isoko idudubiza. Haleluya. Azaba n'isoko idudubiza muri we. Ntabwo aka kanya turi kuvuga ku murimo mvugira utumurimo mvugira utumurimo mvugira utumurimo icyo ni kumva mukora mu mifuka yawe mukora umurimo wera. Haleluya. Mu mifuka yawe harimo byinshi birashoboka ko wajyana n'ikintu kimwe kitari n'amafaranga ariko ushobora gukuramo ibodoro byinshi ukahita gukora umurimo. Haleluya. Haleluya. Telefone zanyu zavuga ubutumwa nuko yamusabye kuri ayo mazi umugore akabaye akakenda guca bugufi. Umugore aramusubiza ngo se iri riba ko ryacukuwe na sogokuru yako unsaba amazi nk'aya uko uri umuyuda n'uwo ni umusamariya unsaba amazi nk'aya. Yesu aramubwira ngo ayakira umutari ko ntabwo wumva ariko. Haleluya. Pastor njyere kamwe kuko zino nkweto kuko ndabona arizo mfite kuko n'ubundi Imana byose ndabyakira. Umwuka ari
ntabwo kujya wambaye inkweto z'umukara kugira ngo umukara ataramutse ibikara byawe twubahe imana dusenge dusoze imana ntabwo icyubahiro mufatane mu biganza mana turagushimye turaguhimbaje turagushimye ko watangiranye natwe ukabusozanyije natwe mana yanjye ugendane n'ugenda urinde kandi umugisha batuye abakoze mu byabo mana n'abagiye kugenda ntacyo batanze mana nabo bahereze icyo bazatanga ikindi gihe mwana n'uyu munsi urakoze ko wabanye natwe mu izina rya Yesu ariko se kuko mu gihe ugatenda bitamukiko zaturuta sobanutse bitazacwica muri weekend Oye mana tugiye kuwupiramo koko ariko nta kibazo turaza kuwupira